iyi nkuru nkuko tuyikesha ikinyamakuru giye dot com iragira iti ndereye he ukekwaho ibyaha bya genocide yarekuwe nyuma y'amasaha make atawe muri yombi ubuhorandi bwarekuye ndereye he Charles naho ntuye nyuma y'amasaha make yambuwe ubwenegihugu bw'iki gihugu agahita afatwa akekwaho uruhare muri genocide yakorewe abatutsi ndereye he numwe mu bashinze ishyaka CDR unakekwaho ibyaha bya genocide yakorewe abatutsi yari yatawe muri yombi kuri uyu wa kabiri ahagana saa 11 z'umugoroba nyuma yo kwambugwa ubwenegihugu bw'Ubuholandi amakuru yizewe igifite nuko ndereye he n'uruhande umwunganira bari barajuririye umwanzuro w'urukiko wo kumwambura ubwenegihugu bw'Ubuholandi umushinjacyaha ntabwo yahise abimenya ahubwo yihutiye kumufata kugira ngo adatoroka ubutabera bitewe n'uko yabonaga uwari we muri dosiye kuri uyu wa gatatu umwunganizi mu mategeko wa ndereye he yazindutse ajya kwerekana ko bari bajuririye umwanzuro wo kumwambura ubwenegihugu hanzurwa ko arekurwa mu gihe hategerejwe umwanzuro w'urukiko kuri ubwo bujurire ndereye he yarekuwe ariko impamvu si uko yambuwe ubwenegihugu binyuranyije n'amategeko ahubwo nuko umushinjacyaha yibeshye ko batigeze bajuririra icyemezo cyo kwamburwa ubwenegihugu mu kiganiro n'igihe umunyamabanga nshingwabikorwa wa komisiyo y'igihugu yo kurwanya genocide Dr Bizimana Jean Damascene yahamije ko ndereye he yajuririye icyemezo cyo kwamburwa ubwenegihugu bityo ntashobora koherezwa igihe ubujurire bwe butarasuzumwa ashobora no kuba afunguwe mu gihe hategerejwe ko ubujurire busuzumwa kandi bimara iminsi ku wa 20/2010 nibwo ubutabera bw'u Rwanda bwashyizeho impapuro mpuzamahanga zisaba ko ndereye he atabwa muri yombi ariko hari hashize imyaka 10 atarafatwa muri 2018 ubushinjacyaha bw'u Rwanda bwongeye kwibutsa Ubuholandi kuri izi mpapuro zisaba itabwa muri yombi ry'uyu mugabo ndereye he ni muntu ki Dr Bizimana yabwiye igihe ko ndereye he ari umwe mu bacurabwenge bakomeye b'ingengabitekerezo yagejeje kwitegurwa n'ishyirwa mu bikorwa bya genocide yakorewe abatutsi akaba no guhera muri 1994 aho leta y'abicanyi yatsindiwe yarakomeje umugambi wo gukwirakwiza ingengabitekerezo ya genocide mu mahanga guhera mu kwezi kwa gatatu mu 1995 ari mu bashinze umutwe witwa FDR wari ugamije kugaruka mu Rwanda ku ngufu mu buryo bwa gisirikare kugira ngo bakomeze genocide banayisoze aho agereye mu Buholandi ndereye he ntiyarekeye aho yakomeje ibikorwa byo gushinga imitwe yitwaje intwaro ari mu bashinze FDU inkingi anayibera komiseri mukuru wari ushinzwe itangazamakuru n'itumanaho akaba yaragiye yandika inyandiko nyinshi cyane zihamagarira urwango zikwirakwiza ingengabitekerezo ya genocide zipfobya genocide yakorewe abatutsi ziharabika leta y'u Rwanda zinashyigikira uburyo bwo guhungabanya umutekano mu gihugu ku mbuga nkoranyambaga ndereye he ni umuntu wandika akwirakwiza ingengabitekerezo ya genocide urwango ahakana ko abatutsi batigeze bicwa akwiza ikinyoma cy'uko FPR ngo nayo yakoze indi genocide Dr Bizimana ati ndereye he ntabwo ari umuntu wakoze genocide gusa ahubwo ni umuntu ukomeje uwo mugambi wo kwifuza ko genocide ikomeza mu gihugu nubwo yahagaritswe kandi igihugu kikaba gitekanye mu gihe Ubuholandi bwaba bumwohereje mu Rwanda yaba asanga abandi nka Jean Claude Yamuremye na Jean Baptiste Mugimba boherejwe mu Rwanda kuwa 12 Ugushyingo 2016 nitugera ku kinyamakuru bwiza.com bo baragira bati Charles ndereye he ushinjwa uruhare muri genocide wafatiwe mu Buholandi ni muntu ki amakuru agera kuri bwiza.com avuga ko Charles ndereye he naho batuye Karori ugeranwa na moteri ya genocide yakorewe mu kigo cy'igihugu gishinzwe ubushakashatsi ku buhinzi n'ubworozi izare irubona yari yatawe muri yombi aho yabaga mu Buholandi amakuru arambuye kuri Charles ndereye he ndereye he naho ntuye Charles akomoka muri komine Cyabingo mu cyahoze ari prefecture ya Ruhengeri agace kakomokagamo benshi mu bari abategetsi muri 1992
hamwe n'abandi banyabwenge babaheza nguni barimo na Imana Ferdina Dr. Rwamucyo Eugene Dr. Nshimye Umuremyi Jean Berkimas n'abandi Ndereyehe yaremye kandi ayobora umutwe w'abagizi ba nabi wiswe Cercle de Republique Progressiste washishikarizaga abanyeshuri gutegura jenoside muri kaminuza Nyakinama n'Ubutare ku ikubitiro Ndereyehe yari mu Rwanda shyaka w'ishyaka MRND rya Perezida ariko muri 1992 yavuye muri MRND agira uruhare mu ishingwa ry'ishyaka ry'intagondwa z'abahutu Coalition pour la Défense de la République CDR yagize uruhare rukomeye muri jenoside yakorewe abatutsi muri 1994 ku itariki ya gatanu gushyingo muri 2008 Ndereyehe yaciriwe urubanza adahari n'urukiko gacaca rwa Gikirambwa rumuhanisha igifungo cya burundu nyuma yo gusanga ahamwa n'ibyaha bya jenoside mu kigo cy'igihugu cyari gishinzwe ubushakashatsi ku buhinzi n'ubworozi izara muri izara Ndereyehe yateguye jenoside inkuru dukesha CNRG akigera muri izari muri 1993 nk'umuyobozi mukuru w'iki kigo Ndereyehe yacuze umugambi wo kurimbura imiryango y'abakozi b'abatutsi yakoreshaga n'imiryango y'abatutsi yari ituriye ikigo mbere na mbere yashyize ho komite y'abicanyi irubona no mu yandi mashami y'ikigo arindwi hirya no hino mu gihugu Ndereyehe yirukanye cyangwa yimurira ahandi abakozi bakoreraga irubona batari abaheza nguni asigaza gusa ku myanya y'ubuyobozi abakozi bari basangiye nawe ubuheza nguni bwo kwanga abatutsi kandi bemeraga gukora jenoside ku itariki ya 21 Werurwe muri 1993 Ndereyehe yandikiye ibaruwa Didas Mugemana wari ushinzwe abakozi muri zari muri iyo baruwa yamuhaye uburenganzira busesuye burimo ubwo gufatira umukozi icyemezo icyo ari cyo cyose yakumva ari ngombwa abari mu nzego z'ubuyobozi muri izari bose bahawe kopi y'iyi baruwa mu gushyira mu bikorwa amabwiriza ya Ndereyehe Didas Ndereyehe Didas Mugemana yashyizeho kandi anahuza ibikorwa by'umutwe w'interahamwe muri izari igihe izo nterahamwe zabaga zimaze kwinjizwa Ndereyehe agafatanyije na Kapiteni Ildefonse Nizeyimana nawe wakomokaga mu majyaruguru y'igihugu bateguraga amahugurwa yazo ku mikoreshereze y'imbunda mu ishuri ry'aba ofisiye bato Ecole des sous-officiers ESO i Butare abarangizaga ayo mahugurwa bagarukaga irubona nabo bagatoza indi mitwe mu mashyamba ya Izari irubona n'isonga Ndereyehe yabonaga kandi ubufasha uvuye ku bajandarume bo mu kigo cya Nyanza cyategekwaga n'undi muheza nguni kapiteni biri ku nzira François Xavier nawe wagize uruhare rukomeye mu gukora jenoside mu mujyi wa Nyanza no mu makomine awukikije muri mata muri 1994 Ndereyehe yayoboye mu biro bya Izari inama zitandukanye zo gutegura jenoside no gushyiraho umugambi wo kurimbura abatutsi ku buryo nta mututsi wagombaga gukurokoka haba mu bakoraga muri Zari cyangwa mu bari bayituriye yatanze imodoka za Izari ngo zijye zitwara abicanyi amunashyiraho ibihembo by'amafaranga ku bari kwigaragaza cyane muri jenoside ubwicanyi bukomeye bwabaye ku itariki ya 26 Mata muri 1994 abantu basaga 300 barishwe ku mabwiriza ye abagabo abagore abana n'iminja Ndereyehe yateye inkunga ikorwa rya jenoside CNRG ivuga ko ku itariki ya 25 Gicurasi 1994 jenoside yaririmbanyije Kambanda Jean wari ministre w'intebe yoherereje ba prefe bose amabwiriza yo gukomeza guhiga abatutsi n'abahutu batari bashyigikiye jenoside iki gikorwa cyiswe auto defense civile mu gushyira mu bikorwa aya mabwiriza kuri uwo munsi Ndereyehe yandikiye ibaruwa abakozi bose ba Izari itegeka buri umwe wese muri bo gutanga 20% y'umushahara we y'ukwezi kwa Gicurasi 1994 kugira ngo azashyigikire iki gikorwa cyari mu by'ukuri uburyo bwo gushishikariza kwihutisha jenoside muri iyi baruwa Ndereyehe yanasezeranyije uzakura ku ngengo y'imari ya Izari miliyoni imwe y'amafaranga y'u Rwanda agenewe guhemba abicanyi iyi baruwa yanasinyweho n'abandi bayobozi bakuru icumi bo ku cyiciro gikuru cya Izari no ku mashami yayo
kandi naho yoherezwayo abo bandi bafatanyije nawe kuyisinya ni Nyabyenda Pierre directeur scientifique Shirambere Jean Damascene directeur financier Rutunga Vena directeur du centre régional de Plateau Central Tegera Pierre directeur du centre régional d'Otere de Lave Sibomana Gaeta directeur du centre régional d'Obugesera Emayaga Nkusi Jean Baptiste directeur du centre régional de Ho di Bubiruka Gahamanyi Anastase directeur régional de Ho Tele Dora Crete Zaire ni Musabyimana Tade directeur du centre régional du Plateau d'Oreste Ndayizigiye François n'abashakashatsi babiri bo muri Zari Kavamahanga François na Kagenzi Pierre ndereye he yafatwaga na guverinoma yateguye ikanakora genocide nk'intangarugero mu gushishikariza rubanda mu ruhame kandi mu buryo butaziguye gukora genocide urugero rwandereye he mu cyaha cyo gushishikariza ikorwa rya genocide ntirwagarukiye muri Zari rubona gusa ibikorwa bye byagarukwagaho mu nama zabaga zateguwe na guverinoma mu rwego rwo gushishikariza abaturage kwijandika muri genocide ni muri urwo rwego mu nama yari iyobowe na prefe wa Ruhengeri Nsaba Umugisha Bazire ku itariki ya 9 Kamena muri 1994 yari yitabiriwe na ba burugumestre bose bo muri prefecture Koloneli Ntibitura Bonaventure icyo gihe wari ushinzwe autodefense civile muri Ruhengeri yafashe ijambo avuga urugero rwiza rwandereye he Charles asaba ubufasha bw'amafaranga ku ngabo z'abajenosideri ndereye he umuyobozi mukuru wa Izari abyumvikanyeho n'inama y'ubutegetsi y'iki kigo bemeye gutanga umusanzu w'amafaranga wa miliyoni imwe y'amafaranga y'u Rwanda ku buryo umuntu wese uzaka intwaro inyenzi mwotanye akazana intwaro yayo azahabwa igihembo cy'amafaranga ibihumbi icumi y'u Rwanda ibi byarugushishikariza mu ruhame kandi ku buryo utaziguye guhiga no kwica abatutsi umwe mu myanzuro ikomeye yafatiwe muri iyi nama wari uwo guha lisansi abicanyi kugira ngo babashe kugera aho akwariko hose bagombaga kwica harimo no hanze ya prefecture ya Ruhengeri ni muri ubwo buryo abicanyi batsembye abatutsi bo mu Bisesero ku itariki ya 30 Kamena bari baturutse mu bice bitandukanye birimo Cyangugu Gisenyi Ruhengeri na Kibuye kuva ku itariki ya 2010 mbere yehe yashyiriweho impapuro mpuzamahanga zo kumuta muri yombi n'ubutabera bw'u Rwanda ari kandi ku rutonde rw'abashakishwa na polisi mpuzamahanga ibyo nyamara ntibimubuza gukomeza mu mutuzi ibikorwa bye byicengeza amatwara rya giheza nguni mu Burayi n'ahandi ibikorwa afatanya n'andi matsinda yabaswe n'ingengabitekerezo ya genocide nka RNC FDLR FDU inkingi ndereye he yatangiye umushinga wa genocide mbere yuko yoherezwa muri Zari ndereye he yayoboraga umushinga w'iterambere ry'ubuhinzi n'ubworozi muri Gikongoro muri icyo gihe ndereye he yabaye umwe mu bakozi ba leta bashinzwe umutwe w'interahamwe muri Gikongoro afatanyije na kapiteni Sebuhura Foster wari umuyobozi wungirije wa jandarumuri yo muri Gikongoro Sebuhura yakomokaga muri komine Mukingo mu Ruhengeri agace kamwe na ndereye he mu gushinga umutwe w'interahamwe muri Gikongoro ndereye he yanafatanyije n'abayobozi b'imishinga y'ubuhinzi yakoreraga muri Gikongoro cyane cyane Pierre Celeste Mutabaruka wari umuyobozi w'umushinga wa Crete Zaire Nili abayobozi b'inganda z'icyayi za mata Denis Kamodoka na Kitabi Juvenal Ndabarinze abayobozi batandukanye muri prefecture ya Gikongoro barimo Ayurugari Foste wari ukuriye Electrogaze na Service Semigabo wari umushinjacyaha wa Repubulika bose kuri ubu bakurikiranweho icyaha cya genocide kuva yahungira mu Buholandi ndereye yakomeje umugambi wa genocide ndereye he yavuye mu Rwanda muri 1994 ubwo guverinoma y'abicanyi n'ingabo zayo bari bamaze gutsindwa urugamba ari mu bashinze ku itariki ya 3 Mata muri 1995 ubwo bari impunzi muri Zaire umutwe wa politiki w'igisirikare w'abaheza nguni witwa RDR ushingiye ku ngengabitekerezo ya genocide
kuri ubu Ndereyehe aba mu Buholandi kandi n'umwe mu bayobozi b'ishyaka rya FDU Inkingi. Mu matangazo menshi FDU Inkingi atangaza, Ndereyehe ahakana mu buryo bukomeye Jenoside yakorewe Abatutsi, yigisha abantu kuyihakana ndetse akanatesha agaciro kwibuka iyi Jenoside, ayita for the commerce cyangwa urucuruzo. Mbifurije gukomeza kugubwa neza no kugira amahoro n'amahirwe. Imana ikomeze ibarinde kandi ibahe umugisha. Turabakunda.